hari ibintu utakwiye kubyira umukobwa umukundana. Ibi bintu ukwiye kubibika mu mutima, ntupima kubivuga habe n'umunsi numwe. Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Ngiye kubahereza ibintu bitanu wowe musore ugitangira gukundana n'uyu mukobwa. Hari ibi bintu udakwiye n'umunsi numwe gusohora mu kanwa kawe, kubera yuko uko iminsi igenda yicuma, ibi bintu iyo wabivuzeho akenshi bizambya umubano wanyu. Wakwibaza ati rero kubera iki ntabyira umuntu nkunda, kubera iki ntavuga buri kintu cyose ngo nisanzure kuri uyu muntu turi kumwe nawe? Yego, wakwisanzura, ariko bifata igihe kugira ngo uvuge ibi bintu ngiye kubabwira. Niba wubatse, ni byiza yuko wabiganiraho, ariko niba ukimenyana n'umuntu ufite amahirwe menshi cyane yuko mwatandukana mutagerana kure, kubera yuko wabajije ibi bintu bita. Reka nkumare amatsiko rero nkubwire ibyo bintu utakwiye kuganiraho. Ikintu cya mbere ahanga utakwiye kuvugaho habe na gatoya, ni ukubwira uyu mukobwa mukundana uburyo umu ex wawe yari igitangaza, yari mwiza, yari afite ahari ibintu yagukoreraga biri urwego rwo hejuru. Ibi bintu iyo bimubwiye muri makeya bizana ibibazo byinshi cyane mu mubano wanyu. Nubwo bwose yabyumva agaceceka, ariko arabibika akarindira wa munsi intonganya cyangwa se ikibazo kizabyuka mu mubano wanyu, akaguterera iri jambo wamubwiye mu maso yawe. So ni byiza rero yuko ibintu byose by'umu ex wawe muri makeya ubibika mu mutima wawe ukanaceceka, yatangira kubivugaho ukamubwira uti uwo mfokasinzeho kano kanya ni wowe, sinumva impamvu ki uri kunsubiza mu bihe byashize. Yari umu ex kubera hari ibintu atigeze yuzuza, ni nayo mpamvu uri mu buzima bwanjye kano kanya, ni nayo mpamvu ntakwiye kugira ngo nganire ku bintu byahise. Kuko hari abakobwa bashotorana ukabona atangiye kukubaza ibintu byerekeranye n'umu ex wawe kugira ngo nubivugaho bize kuzana ibibazo. So ni byiza yuko wicecekera wowe musore, ntuvuge ikintu icyo ari cyo cyose cyerekeranye n'uyu mu ex wawe. Ikintu ahangaha cya kabiri, uramenye, ntuzabwira umukobwa mukundana uti kanaka mugendana, cyangwa se iriya nshuti yawe, cyangwa hari umukobwa ushobora kuba wabonye ugakebuka ukamubwira uti ndabona ari mwiza cyane kabisa, cyangwa se ndabona ateye neza, ibintu nk'ibyo ngibyo, cyangwa uriya mwana mugendana ewana mbona yuko kabisa umusore bazabana cyangwa se bazakundana azabahiriwe. Iri ni ikosa rikomeye cyane. Ntabwo ubwira umukobwa yuko uwundi mukobwa ari mwiza, ashobora kuba yabibona nawe akamenya yuko ari igitangaza cyangwa se ari mwiza, ariko wowe muri gukundana kano kanya iyo uvuze ijambo nk'iryo ngiryo mu maso ye, bituma yiyumva yuko ari hasi, bituma yumva yuko uwo mukobwa wavuze ahari amurusha ubwiza, cyangwa se ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuzamuca inyuma ukajya kuri uwo mukobwa. So ushobora kubibona. So ni byiza yuko ubibika mu mutima wawe, ntubisohore mu kanwa kawe n'umunsi n'umwe. Yes, ahangaha ikintu cya gatatu ukwiye gushyira mu mutima wawe cyangwa se ukabika mu bitekerezo byawe, ni uguhora umwibutsa imyaka ye, yuko ari mutoya kuri wowe, cyangwa se yuko ibyo akora ari bya cyana, yuko mutari kuri level imwe. Urugero ahangaha rufatika ni igihe wowe musore ujya gushaka umwana uri munsi yawe gatoya. Urugero ufite imyaka 30 ushatse umukobwa w'imyaka 22, cyangwa se uwo musore w'imyaka 40 ushatse umukobwa w'imyaka 29, ugahora umwibutsa tujuru yuko ibyo ari gukora ari bya cyana, yuko ari mutoya kuri wowe. Guhora umwibutsa yuko ari muto, ibi bizana ibibazo bikomeye cyane mu mubano wanyu mu bihe bizaza. Umukobwa nta munsi n'umwe azaguha respect iyo uhora umushyira hasi, umwereka yuko imyaka ye ari mitoya kuri wowe.
iyo usubije amaso inyuma igihe wajyaga gutereta ntago wigeze wita cyane kuri iyo myaka ye cyangwa se wumva yuko mutari kuri level imwe ariko kuri ubu ngubu kuko yaje mu buzima bwawe kuko mwatangiranye urugero kuba umubona yuko ari hasi yawe kubera ko wamushatse ari mutoya urumva yuko n'ikintu kimubangamira cyane kuko ntago wigeze ukimubwira ku nshuro ya mbere yuko kizakubangamira kuba ukizanye kano kanya rero ni ikibazo gikomeye cyane gituma umukobwa yumva yuko yava muri uwo mubano kuko umwereka yuko ari nk'uruhinja hari you know imbere yawe so ni byiza yuko nubwo uzi neza yuko ari mutoya wamugiye ubizi so ni byiza yuko utazana ikintu cy'imyaka mutandukanyiranyeho mwembi ifoke ubibika muri wowe ikindi ahangaha wirinde na gatoya usangiza umukobwa amakuru y'umuryango wawe ibintu bitagenda you know hari ibibazo biri gutambuka hirya no hino cyangwa se hari you know kuba batonganye kuba habaye ibibazo ibinibi wibuke ko uyu muntu ntago yari yaza muri famiye ntago byitwa yuko ari umukazana cyangwa se you know yafashe izina ry'umuryango yaje mu muryango wanyu muracyakundana haracyari kare so si byiza yuko tangira kumubwira ibibazo biri gutambuka mu muryango wanyu kuko akenshi ibingi bikwima amahirwe menshi yo kuri mukobwa yakomezanya nawe kubera yuko wamutangije nabi yatangiye kubona ibyo bibazo yatangiye kubibamo nawe watangiye kumubwira abamwanga watangiye kumubwira abamukunda ibyo byose ni ibintu kwiye kubika kano kanya kubera yuko ushaka kugira ngo urukundo rwanyu barukomeze neza so ni byiza yuko ibyo nabyo ubicecekaho utabimubwira bibe amabanga y'umutima wawe kano kanya ibyo byazaza hanyuma haha nindi kuvuga iyo mwamaje gushakana kuko muba mwabaye umwe ariko mu ntangiriro aya ni amabanga yawe gusa ukwiye kubika mu mutima wawe ikintu ahangaha cyanyuma udakwiye n'umunsi n'umwe gucikwaho uvuga habe na gatoya no kumubwira abakobwa mushobora kuba mwararyamanye nabo urugero umubare wabo sinaryamanye n'abakobwa barindwi cyangwa se 10 20 you know naryamanye n'abadamu you know cyangwa se ibindi bintu I don't know so ukwiye kubyira umukobwa umubare w'abantu mushaka kuba mwararyamanye nabo kubera yuko uba wishyize mu mazi y'umuriro iyo uvuze ibyo ngibyo n'ukwibuka yuko ibyahise byose byarahise kano kanya uri mu rundi rugendo rushyashya no kuvuga yuko focusing ku byo urimo kano kanya iyo umukobwa atangiye kugutegatega atangiye kukubaza ibintu nk'ibyo ngibyo ukwiye kusohora iryo banga rikwiye kuba muri wowe ni ibintu byahise ni ibintu wabayemo so ntago ari byiza yuko biganiraho kano kanya kuko bizazana ibibazo mu mubano wanyu mu bihe birimo biraza yes ese waba ufite nawe ibindi bintu takwiye kuganiraho iyo uri mu mubano mugitangira kukundana niba ufite ibindi bintu ushaka kubutekereza hari ntavuze muri iyi video wabinsigiraho ngaho muri comment kugira ngo mbirebe ndetse nabandi nibaza nabo babirebe bumve yuko hari isomo bashobora kwiga bayikuye no muri aho ngaho muri comment zanyu bakamenya bati ari byo tukwiye kuvuga burya ndetse hari n'ibyo tudakwiye kuvuga yes so ni ibyo ngibyo hari ikindi nari nibagiwe aha ngaha iyo urimo urakundana ku nshuro ya mbere you know ntago mwe mwamenyana cyane ni byiza nabyo yuko utatangira kumubwira akayabo k'amafaranga ushaka kubukorera kuko abakobwa benshi hari igihe baza bakakugumaho kubera yuko you know babonye yuko ufite ifaranga bakakugumaho muri make nta rukundo bagufitiye ahubwo bashaka kugira ngo bite kuri uwo mufuko ibyo bintu wavuze hakiri kare akaba ari byo bituma bakugumaho ikindi se akaza murimo murakundana ukamubwira uti nkora ari 50,000 cyangwa 30,000 ukabona guciye amazi kubera yuko
asanze ari amafaranga makeya, you know, atamuhagije cyangwa se adashobora kubatunga, ukabona nabyo bimucira intege, ariko muri wowe urabizi neza yuko ufite gahunda peut-être yuko hari izindi business uzakora hirya no hino, cyangwa ufite you know, uteganya gushaka n'akandi kazi. So ikintu cy'amafaranga kukivugaho mu ntangiriro zo kuba muri gukundana ntabwo ari ikintu cyiza. Ifoke ubishyira mu mutima wawe ukicecekera, azi neza yuko ukora, ariko si byiza yuko utangira kumubwira uti nkorera ibi n'ibi n'ibi, ntabwo ari umudamu wawe. Kuko umudamu we ni byiza yuko abimenya, kuko muba mwabaye umwe kandi mushobora kuba you know, mwubakira ahantu hamwe, kuko ejo cyangwa ejo bundi you never know, ubuzima bushobora guhinduka. Ifoke izo information zihinduranywa kugira ngo hamenywe ibyo murimo murakora mwembi mu mafaranga cyangwa se mu buryo murimo murakora. Yes, so ndumva ari ibyo bintu ahari bitandatu noneho ukwiye kubika mu mutima wawe, udakwiye kubyira umukobwa habe no munsi n'umwe, kugira ngo bitaza kuzana ibibazo mu mubano wanyu, kugira ngo you know, mwubake rukomere, ariko hatibanze kuri ibi bintu bitandatu maje kubabyira. Yes, niba ukunze video y'uyu munsi wibuke wihe thumbs up, ikindi niba wamfasha ugakora share, nabyo ndabyishimira cyane. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao, bye bye.